Hello friends, ndabasuje ni ishami de Twitter nk'ibisanzwe. Uyu munsi tugiye kunoza ibyo twize mu isomo rya kabiri, dukoreho n'imyitozo. Turakora imyitozo kugira ngo tubashe kumva neza isomo rya kabiri. Reka duhere ku nshinga kuba verb to be. Verb to be: I am, you are, he is, she is, it is, you are, we are, they are. Mu Kinyarwanda ubwo twavuga tuti ndi, uri, ari, kiri, muri, turi, bari. I am, ndi, you are, uri, he is, ari w'umuhungu, she is, ari w'umukobwa, it is, kiri cyo cy'ikintu, you are, muri, twabonye ko you ishobora kuvugwa mu bumwe cyangwa mu bwinshi, we are, turi, they are, bari. Hano kuri you ntimukagireho ikibazo kuko you ishobora kuvuga wowe, uri cyangwa muri. Reka noneho tujye ku nshinga kugira verb to have. Nk'uko mukurikije uko twabyize, ubu mwaba mugereranya ibyo turagenda twuzuza kuri I, you, he, she, it, we, they. Noneho ugiye kwikosora urebe niba wabikoze. I have, you have, he has, she has, it has, we have, they have. Noneho nabakoreye interuro hasi, murayuzuza mukurikije ibyo twize hejuru. Nubwo mu kanya dufite imyitozo ijyanye nabyo, nayishyira muri comment. Reka duhere imyitozo kuri verb to be. Tugiye kuzuza utwo tudomo. I am your teacher, ndi umwarimu wawe. You are a student, uri umunyeshuri. He is my neighbor, ni umuturanyi wanjye. She is at the supermarket. The dog is. Nkuko mubibona izi nshinga zidufasha gukora interuro rwose. You and I bivuze ngo ni twebwe ngo turi. You and I are friends, wowe nanjye turi inshuti. Noneho kugira ngo tubyumve neza, reka turusheho kubisanisha mu Kinyarwanda. Reba iyo nteruro ya mbere. Ndi umwarimu wawe. I am, ndi, your teacher, umwarimu wawe. You are a student, uri umunyeshuri. He, we w'umuhungu, is my neighbor, we w'umuhungu ni umuturanyi wanjye. Reka dukomeze imyitozo. Mukurikije ibyo tumaze kwiga, na hano mwaba mwuzuzamo ibyo mwumva byajyamo. Nko kuri you, muzi ibikurikiraho mukurikije ibyo twize cyangwa se twize mu isomo rya kabiri. Kuri day muzi ibikurikiraho, kuri he muzi ibikurikiraho, kuri she muzi icyo bijyana nabyo, no kuri we muzi icyo bijyana nabyo. Nkuko mubibona hano tugiye kubyuzuzamo mu kanya, ariko nawe ukurikije ibyo twize cyangwa ibyo twize waba wuzuzamo ibyawe. Twagiye kuri you. Are, you murabizi ko ijyana na are. You are my partners, muri inshuti zanjye. They are upstairs, bari hejuru. He is your boyfriend, murabizi ko he ijyana na is, ndetse na yewe she nayo ijyana na is. She is beautiful. Ngaho kuri we mugire ibyo mwuzuzaho muri comment. Reka noneho tujye kuri exercise cyangwa se imyitozo yo kuri verb to have. Inshinga kugira, verb to have exercises. Reka noneho mbere na mbere yuko dutangira dukoresha tuno tuntu kuko turaza kudufasha. He, she, it bijyana na has. I, we, you na they bikajyana na have. Exercise verb to have. My sisters all have boyfriends. Hano twagashyizeho they have boyfriends. The teacher has a yellow t-shirt. Hano niho twagashyizeho he has a yellow t-shirt.
My brother has a great job. Nkaho twagashyizeho he has. Ko murumva my brother niwe. Does he have a dog? Ese afite imbwa? They don't have a lot of money. Hano biragaragara ko ari they byakoroheye. My cousin and his wife have 3 children. Urumva hano nibo. Bo bafite abana batatu. Mubyara wanjye n'umugore we bafite abana batatu. Nuko ugenda ubisubiza. Reba nka hano kuri kane, does he have a dog? Ubwo urumva niwe uri kuvugaho. Reka dukomeze n'indi myitozo. Does your friend / a sister? Cya munani, yes my friend a sister. My neighbor a mailbox. They time to play with us. Hano muhe mutekereza ku byo dushyiramo mbere yuko tubishyiramo nk'abamaze kwiga. Kubera ku cya kane kugera ku cya 10 mwamutekereza ibyo turaza gusubizaho. Cya karindwi harajyaho have. Does your friend have a sister? Yes, my friend has a sister. My neighbor doesn't have a mailbox. Ntabwo afite. No doesn't niba cange ni uguhakana. They don't have. Nuko mumaze kubibona rero aka gataburo cyangwa se ibi muri kubona hano nibyo bidufashije gusubiza hari biriya tumaze gusubiza. He, she, it bivuga we w'umuhungu cyangwa se w'umukobwa cyangwa se cyo hajyaho has. Mukore subscribe kugira ngo mubashe gukurikirana amasomo azakurikira.